turabasuhuje cyane no kutubaha ikaze kuri Yego TV show abo mubona kuri screen zanyu ibumoso bwanjye yitwa Manzi Patrick ariko mu muziki akoresha Manzi Skeletoni hanyuma mwamenye ku ndirimbo yitwa Niyo Shitani menya ku ndirimbo yitwa Nzamubona n'izindi zitandukanye ariko iyo giye yitwaga Manzi ariko yaje kongera kandi kazina ka Skeletoni kubera ko ubu ngubu no muri production yamaze kugerayo umukobwa mubona iburyo bwanjye yitwa Isimbi Dorcas ni umucuranzi kabuhariwe azi gucuranga gitari azi kuririmba bose tugiye kuganira hano kuri Yego TV show tumenye uko byifashe mu rugendo rwa muzika rwabo ese Manzi yahuye gute na Isimbi Dorcas Dorcas yahuye gute na Manzi uyu munsi barakora umuziki nk'akazi cyangwa hari ibindi bikorera ku ruhande ndabakiriye kuri Yego TV show Isimbi Dorcas warabyemeye eh cyane Manzi waramwemeje ikize kandi eh ramwihakanye oya no kuvuga ngo abantu bose babyemeye nibo banyiri ndirimba kandi wumva Dorcas warabyemeye ubwo nawe ni ubuse kakanya muri kumwe gute ubu turi kumwe nk'umuhanzi wanjye mugenzi wanjye yego umuhanzi mugenzi wanjye rero gaza nata tubwire ari mara bica kurana ariko tubwire warabyemye ya nemeye gukorana nawe nibyo nemeye wemeye gukorana nawe iki ni umuziki umuziki ngaho dusobanure Dorcas ni muntu ki Dorcas ni umukobwa w'imyaka 21 umunyarwanda kazi ni umuririmbyi by'umwihariko akaba n'umucuranzi wa gitari akaba umwanditsi w'indirimbo n'umuvakariste ni impano talent ntabwo nigeze njya mu ishuri ngo nicare niga umuziki ariko icya mbere ni uko bindimo nanjye nabonye mbikora umuziki kimwe n'icuranga gitari maze imyaka 4 imyaka 4 ucuranga gitari nta muntu wikwigishije kuri gute hari umuntu nakashije wanyigishije kwiga nabyize muri secondaire ariko nabyize mu gihe cyo kuriratsa amasomo nyine arangiye nkajya kwiga umuziki niho nabikuye nkanakuye ubu umaze kugira ibihangano bingahe mfite album y'indirimbo album buri indirimbo zingahe indirimbo zirindwi ko utigeze umenyekana ngo usakuze cyane wenda mu itangazamakuru byagenze bite kandi wumva numvuze kuririmba aya ntago ari ngombwa ko nsakuza ibikorwa byanjye byo bizatuma abantu babona Dorcas Manzi wowe abanyarwanda barakuzi wenda nubwo atari benshi cyane ariko barakuzi mu ndirimbo Nzamubona indirimbo nka Niyo Shitani banze utunyoroshe makantu gato kugira ngo banibuke ko ari Manzi wo muri Niyo Shitani ego me Burya wowe nanjye Burya wowe nanjye
rusange twahujwe na nyiri bame kandi ndo muntu baby mu mubiri wanjye ni mutaraga ndabona bose bagushaka banagushagaye gusa barishuka bona abafana sindi gitego agasara bararebana ntaguseka iri zamuriza dusaza erega nkubona witambukira ukantera ubushagarira walaye njyewe sinakwivera please be my watermelon oh my butcher baby ninjye nawe mpaka gupfa ni wa wundi ntabwo njya mpinduka nzamubona cyangwa Digusaka konabasta mubyuze nzamubone niyo mahiri kwemfite yo nyine mu buzima kandenga unigo buryo kanje abega please help me yeah iyo ni nzamubona niyo shitani niyo shitani eh yego aya mafaranga ajya dutera gutandukana aya mafaranga tumutuba urukundo nguha aya mafaranga ajya dutera gutandukana aya mafaranga tumutuba urukundo nguha yeah gutyo kabisa yeah niyo shitani uyu nguyu yitwa Manzi yongeye akazina ka skeleto cyangwa se skeleto ako kazina kaje gute we no kuvuga ngo magufwa ni dore kasibizo na nese skeleto ni na magufwa eh ubwo bivuze ko ari magufwa ubusintutswe mwoka byaramye byabyise ya ariko nubundi iryo zinano ryavuye umuntu yapfuye akazuka akagaruka mu buzima bw'abazima azari ukuntu yahindutsemo rero nge naje ni muri make uri muzuka ndi muzuka ya ndi muzuka mbere yuko dukomeza n'ikiganiro ndongera ngusabe gusubiza gitari Dorcas na baducurangira hakantu ku ndirimbo ugiye gucanga ku ndirimbo zawe batugiye kufite indirimbo zirindwi kuri album yawe ugiye gucangiramo nk'ebyiri muri izo ngizo como te mareé
yitwa Tuza. Tuza. Indirimbo zawe umuntu yazisanga he? Eh, wazisanga kuri YouTube. Kuri YouTube. Eh. Waya kwandikamo gute? Uzishaka. Simbi Dorcas. Kuririmba Dorcas. Nubwo ari nguye ariko yimuraza kuririmba I appreciate. Eh murakoze cyane. Merci. Kandi ntuzacike intege. Manzi, umukobwa mwamenyanye gute? Uyu mukobwa rero twamenyanye bisanzwe kakundu huzwa n'umuntu n'abandi. Mbona n'umuntu udakwiye gupfushwa ubusa. Ndamufata ndavuga nti ndakangira ibyo mwubakiraho. Yego. Nawe ngira ibyo mwubakira. Nkubanga nubwo buryo dukorana moya maze gukora album yitwa Inzobe ya mwiza yego tujye kwisohora vuba muri kino cyumweru cyiza hanyuma igikurikiyeho nanjye ndasohora iyanjye album yawe yego umuntu ashaka kumva uvuga gutyo akibaza none se manzi ni muntu ki ugufasha Dorcas ese manzi ibindi bibazo byo biraza kuzanya imabya ahantu wagiye ukaza no kuva yo bavuye ryari byose uraza kubitubwira ariko manzi uyu munsi wari muri niyo shitani wakubisenza mu nimubona n'izindi zitandukanye watermelon ngira ngo watermelon wanayikubisuvuye ku ishuri nibyo ra
Ego kuzo fe kuishuri. Ravi kuishuri. Hanyuma. Kuishuri na. Hanyuma rero tubwire. Tubwire. Manzi ni muntu uki uyu munsi hagazate ku buryo yafasha undi muntu. Ya nakuvuga ngo kugeza ubu ngubu Manzi ndi umuhanzi. Ariko nanone abantu bamwe na bamwe bagiye babizwa naje ninjira mu bintu bya production. Nabigiyemo haciyemo igihe nzakugira amahirwe yo kugura utukoresho twa studio ndadufite. So rero iyo umaze kugira studio nta kindi utekereza ni ugushaka abahanzi bo kugira ngo byibuze bya bikorwa byawe bigaragare cyangwa icyuzi bakibonerema. Ni muri urwo rwego rero nahise mvuga nti reka mfate uyu ufite uko ashoboye ko hari ukuntu wabibonye ko ari umuntu ufite ubushobozi bwo kuba yakora ibintu binini ndamufata dutangirana umushinga gutyo. Ni ukuvuga ngo uyu munsi Manzi Skeleton cyangwa se Skeleto ni producer akaba umuhanzi yewe akaba afite n'umuhanzi afasha muri studio ye. Urakoze cyane nuko ni we muhanzi wenyine mu Rwanda. Ni we muhanzi mfite kugeza ubu ngubu. Gusa ndi muri process k'ubushobozi bugenda bwiyongera n'ubundi ni ko umuntu agenda ashaka n'abandi bo gufasha ko nicyo n'ubundi studio zibereyeho ndakeka. Duruka se we Manzi mwamenye gute mwahuje mute no kuba ari we mukobwa ndarimo gufasha muri no minsi. Hari abandi bakobwa hano hanze bazi kuririmba bananyije umuziki ku nyundo ariko badafite ayo mahirwe nk'ayo wagize. Wowe uyu munsi amahirwe ufite uyakoresha gute? Ese ubundi Manzi mwamenyanye mute? Ubundi mbere y'uko mpura na Manzi naje n'ubundi nkora umuziki ariko mu buryo butandukanye n'ubwe. Nge naririmbaga ibisope niririmbira mu bukwe nyine kuba navuga ngo kankore indirimbo zanjye mb'umuhanzi ku giti cyanjye. Ntabwo icyo gitekerezo nari nyifite ariko nahuriye na Manzi hari ikindi kintu yanyubatsemo. Yaramfashije kandi ndabimushimira, yaramfashije cyane. Naje no gusanga mfitemo n'izindi mpano ntari nzi ko mfite. Nge narabashaka kuba nacuranga nkaririmba ariko ntazi se nagira nakora script nkandika n'indirimbo. Ariko byose kubera we byagiye biza buri munsi mpora niga kubera Manzi ndamushimira. Ya nubwo buryo nkora namona Manzi yaramfasha kandi ko nzagera kure. Mumara igihe kingana iki? Tumaranye umwaka. Umwaka mukorana. Umwaka niho wakozwemo izo ndirimbo zirindwi? Izo ndirimbo. Zirindwi zose? Mwaranakoze. Reka uducurangire ku ndirimbo yo hambere. Wenda itari niya ariko yo hambere. Kugira ngo wenda abakurikiye Yago TV show ubibutse na biriya bihe wacurangiye bumve ko uri n'umukobwa ushobora no gucuranga za ndirimbo zo hambere. Renze ubwo abakundi no ndirimo cyangwa bayikunze n'ubu mu cyumva wenda kuma radio atandukanye
turabasuje cyane uyu ngwitwa Simbi Dorcas muhanzi rwose mumutize amatwi mumutize amaso mumwumve mumwumve hari ama interview watangira gukora wenda uvuga ku bihangano byawe nakoze interview kuri Kati Radio nakoze interview kuri Web TV ikora online no kuri Magic FM nawe hanyuma umusaruro byatanze ayo ma interview kiyange tureke kuyishyiramo ama interview akoze imbere hari umusaruro byakuzaniye yego nabonye feedback z'abantu biramfasha kuko buriya iyo ukoze ikintu ukumva ko abantu bagikunda bigwa imbaraga zo ko wakora n'ibindi byinshi nabonye feedback nziza bintera n'imbaraga zo kwandika bamwe bakambwira nyine hari ukuntu umuntu akubwira ubuzima bayemo ukamufasha kwandika indirimbo ku buryo n'abandi bafite iyo life meze nkiye bumviraho nicyo byamfashije kandi n'indirimbo twari twaprodinze kuri YouTube channel barayirebye rwose ndanaye bashimira n'umusaruro byamaye ni urakomeye cyane manzi wowe iby'urugendo rwe rwa muzika tuzabifatira umwanya wabyo uyu munsi utwintroduce inza y'impano nshya ari we Simbi Dorcas n'ibintu nari niteguye kubona nitsenye gahunda nawe hanyuma ngiye kubona uti umucuranzi kazi iki kandi ngira ngo nyasubize impano inyuma urabizi ubuzima bwawe cyangwa se urugendo rwe rwa muzika tuzarugaruka kuko ari rwo tuganire nawe birambuye ariko tubwire hari ahantu wavuye ryari ni ukuvuga ngo ndahari mu gihe kumanze kubona ndashaka kubivuga mu gihe cyose reka tuzabivuge buta uyu munsi naje asibye ko ku mugana atariyo gahunda ariko niyo yari ndi mu mutwe naje kukwintroducingaho uyu muntu kandi wabonye ko ari umuntu muzima wari ukwiye kuba introduced hanyuma ibyanjye ni amayobera ubundi manzi iyo mbyanga ko tutabipanze ko nawe ndi muhanzi iyo mbyanga impamvu nanjye byagenze gutya nuko narinzi ko utabyanga kuko ukunda impano ndakuzi ubundi yigeze abikubwira mupanga gahunda y'iki njyewe nta nubwo yambwiye ko ari we mufitanye gahunda yambwiye ati rero hari umuntu witwa Yago ngiye guhuza nawe mukore interview ndambwira ati nanubwo yambwiye ngo nisangaye ni ryari mukanya nibwo amagaye ati nsanga kuri The Man nyine tu ngo si iyo mbyanga kandi manzi ninjye muntu utegura ubwo we si yarazi ko bikunda hari igihe ntakubeshye nubwo ndi kumufasha ariko buriya umuhanzi nk'uyu ni umuntu munini utashoborwa nanjye njyenyine nk'ibi bintu ntago ndabona abantu bo kumfasha kugira ngo ko nanjye mba mfite utuntu twinshi urabyumva niba nkora production mfite n'ibi bintu ndi umuntu wagakwiye kuba ufite n'abandi bamfasha kugira ngo byibuze n'ibi bigende neza bigendere mu gihe so rero ubu ngubu ndacyakeneye abantu bo kumfasha kugira ngo byibuze ibi bintu bihari bibashe kugira umusaruro bitanga kandi n'ibintu bigire gahunda donc bigire umurongo bigenderaho sibyo so rero niyo mpamvu ntiwandenganya ko nabigenje kuri manzi duherukana nkikora kuri TV 10 ndabyuka ari wazingira ngo na motif uzana nandi haryara na wa muraperi manamana kira gihe ibihindu byatangiye kumera neza hashi iminsi numva ngo muhungu ariko yego ibyo bintu twavuze ko ari byo buta ngiye kumva ngo muhungu yagiye ku ishuri ariko urumva nimo gukoresha hata n'amagambo meza Dorcas ariko ni sawa umuntu abagomba no kwiga ngo muhungu ngo yagiye ku ishuri ubundi kujya ku ishuri kwawe mbwira ubundi yego ibintu sinyankunda kubivugaho ari ku ishuri ni ishuri kandi baravuga ngo ubwenge buhera ku ikosa iyo ukosheje umenya ubwenge bwo kugira ngo byibuze uri kavaringe icyo uba watakaje muri ya makosa cyangwa se uyirinde ntazongere kubaho nibyo navuga ku ishuri ryanjye ego manzi wakweruka tubwire umva ngo ni ibintu byavuzwe sibyo kugeza naho manager wawe cyangwa wagufashaga icyo gihe we ntabwo yigize ajya mu itangazamakuru ngo avuge ngo runaka yazize ibi ngibi ariko twarabimenye nk'itangazamakuru uko byemera kose
nyine ni ibintu byavuzwe manzi yafunzwe manzi yazize wenda ngo umwotsi ibintu nk'ibyo ubundi tubwire mu byukuri ntago ari byo nazize ni kuvuga ngo story yanjye ni ndende yego ni ndende ariko muri make mu ncamake si byo nazize ahubwo nazize ibindi biruta ibyo uri kumva nikuvuga ngo imana nara ibyo nazize usibye no kubireka byasanzwe ko ndendengana atari nabyo cyane rwose nikuvuga ngo washinjwaga ibiki se ubundi manzi yego waretse tukabireka kubivuga ntabwo ari ibyo ntabwo ari ibyo ni ibiki washinjwaga nikuvuga ngo ni ikigare bro ni ikigare buriya imyaka yacu hari igihe idushuka ikatujyana mu tuntu n'utundi dutandukanye dushobora gutuma wenda utana ukajya mu nzira mbi tunge ni ibintu nk'ibyo nazise ni ikigare nta cyaha kibaho ngira ngo cyitwa gifite inyito yitwa gutyo gusa ni ukuvuga ngo ni ikigare muri make nicyo washinjwaga se cyane icyo wazize nehe ubufatanyacyaha ku kintu runaka ubufatanyacyaha ku kihe cyaha rero ni ukuvuga ngo ni ku kintu runaka yego ukabyara nashaka kuvugaho reka twizorize ubwo nitwemerera mu gice kindi tuzabiganiraho ni promise tuzabivugaho mu ubutaha n'ibyo tugenera nyine n'urubyiruko n'ibyo bihonyizemo hanyuma isimbi Dorcas twakomenye kuri Yago TV show ngo abari abakurikiye kino kiganiro batwandikire batubwire se ino mpano murayibona gute ese ikomeze ishyigikirwe ese wowe wakora iki kugira ngo byibuze isimbi Dorcas tumushyigikire nawe agire aho agera arifuza gutera ikirenge mu cyabakuru be bamubanjirije mu muziki wumva ko azi kuririmba wumva ko azi gucuranga ntekereza ko ari muri bamwe nanone u Rwanda twungutse mu mpano twungutse inshyashya Dorcas tugana ku musozo rero niki wasaba abanyarwanda ku bijyanye n'umuziki wawe icyo nasaba abanyarwanda ni ugukunda umuziki wanjye batawuharaye nshaka ko bawukunda batawuharaye nshaka ko banshyigikira ko uko bigaragara umuziki nyarwanda abakobwa turacyari bake yegeranyije n'abahungu nshaka ko nyine nibanshyigikira nanjye hari abandi nzafasha kugera aho nzaba ngeze nicyo mbasaba kandi ndashishikariza abakobwa gutinyuka bakareka ibintu by'ubwibone n'isoni nyinshi zituma batatera imbere batinyuke bafate gitari bacurange bajye ku ngoma bafate piano begere microphone baririmbe ndabizi ko bafite amajwi meza icyo kintu nasaba abanyarwanda bamurikiye muri aka kanya okay. Manzi tugana ku musozo wowe n'icyo usaba abanyarwanda ku bijyanye n'impano ya Isimbi Dorcas icyo nsaba Isimbi ni umuntu ni umuhanzi ukiri mutoya kandi ugifite ahazaza harehare ni ukuvuga ngo kugira ngo habe heza nibyo kugira ngo habe heza ni uko dufatanya kugira ngo tumusunike niba ko kubona ko bikwiye umuntu wese ureba Yago TV show agomba kugira participation atanga kuri uyu muhanzi ijyanye no kumufasha mu buryo butandukanye ko hari uburyo bwinshi ushobora gufashamo umuntu cyane cyane ku ndirimbo cyangwa se ku mu bundi buryo wenda ubwo umwuka kuyoboyemo ni ukuvuga ngo icyo nsaba ni ukugira ngo bamfashe ko njye sinabyishoboze nanjye nkeneye abamfasha yego nkeneye abamfasha ko hari urundi rwego ntarageraho kwanza ndacyari hasi nanjye kurumva kuba mpari kwifasha ngafasha n'undi muntu ni ikintu kidashobora gutuma ngenda niruka so birakunsaba kugenda gahoro kuko ntafite nanjye izindi mbaraga zimpagurutse so ariko igitekerezo kirahari byibuze abantu babona icyo ntekereza so ubona ko mfite ibitekerezo biganisha heza wese agomba kudufasha nibyo nasaba abanyarwanda bose muri rusange wakoze cyane urakoze nawe yego hanyuma Dorcas wowe ntago ndi burite mure kura ducurangira akantu kandi wumva ko ari hafi wadukubitira naka round kanyu It's all
Thank you so much. Yeah. What a crazy chat.